Mwiriwe nshuti bakunzi ba Gitavi TV dusuye kubaramutsa mwebwe mwese aho muherereye muri uyu mugoroba. Aho bukeye ni mwaramutse kandi aho bwije ni mwiriwe. Nubundi ni bisanzwe ni Auguste kuko mubimenyereye. Uyu munsi tuje tugarukanye ubuhamya. Ubuhamya bwa mwene data agira ngo atugezeho cyangwa se ashikirize ku bakunzi ba Gitavi TV. Nuburyo nibibazo yahuye nabyo mu buzima bwe, indwara yahuye naho nayo mu gihe kirekire aza kurwara indwara, iyo ndwara iza kubura imbese ntibamenya iyo ariyo, ariko nyuma iza kuvumbuka iza kumenyekana ari naho havuye kuvurwa arakira. Aho rero niho dushaka kugira ngo tuganire step by step tumenye ibyimbitse kuri iyo ndwara yari yararwaye. Ijambo ni ryawe mugenzi, wibwire abakunzi bakurikiye Gitavi TV. Mwiriwe hirya no hino cyangwa se abandi ni mwaramutse. Amazina yanjye nitwa Ruranga Hero. Ndi umugabo ufite umudamu n'abana. Tuye hano muri Amerika muri state ya Iowa, muri city bita Cedar Rapids, Iowa. Urakoze niho utuye, ariko se twibwiye neza urashobora kuba uvuka hehe, waje muri Amerika uturuka he, ese waba uri umuturage w'ikihe gihugu? Njewe ndi umukongomani w'umunyamurenge, navukiye ahantu muri Shaba Katanga bita muri Vyura, hanyuma tuza kuhava kubera intambara za 1968, tugaruka tuja mu Minembwe niho twari dutuye hamwe n'ababyeyi, ariko tuza kuhava nk'uko abandi muzi abantu bose baguma bagenda mu mahanga kubera ibibazo by'intambara, tuza kwisanga mu bihugu mu Burundi, naciye ahantu henshi mu Rwanda no muri Tanzania, ibyo ni ibihugu nabayemo kugeza uyu munsi nkaba ndi hano muri Amerika. Urakoze cyane Herosi. Waturutse muri Congo uja mu Rwanda, uca mu Rwanda uja muri Tanzania. Tanzania niho wavuye wimukira muri iki gihugu cya Amerika? Naje hano muri Amerika mvuye muri Tanzania, nari mpamaze igihe kirekire cyane, ariko niho naciye muri Tanzania. Navuye mu Burundi nja muri Tanzania, hari igihe nongeye kandi gusubirayo, nsubira mu Rwanda ndahatura naho nongera kandi gusubira muri Tanzania, hanyuma rero mbona kuza hano muri Amerika. Yego, muri Tanzania wahamaze igihe kinganike? Muri Tanzania nagiyeyo 2005 ndibuka nko mu kwezi kwa kabiri, hanyuma ndahatura nza kuhava 2007, nongera kandi gusubirayo 2010, hanyuma mpava muri mu 2019. Urumva ko nagiye mpava mu gihe gitandukanye, ariko n'ubundi nongeye kandi kuhagaruka nkamara iyo myaka yose. Rero nihuje yose n'imyaka igera hafi nka 10. Urakoze cyane. Reka nanone tutaratangira ku kiganiro nyirizina, reka twumve gatoya aka karirimbo hanyuma tuze gukomeza.
Urakoze cyane iki kiganiro cyacu tubagira nanone tugitangire kuko bigomba cyangwa se nkuko twagiteguye. Aha, Bwana Herosi, umaze gushika muri Iowa, niki wasanze kidasanzwe muri Iowa? Hano muri Amerika urazi nibwo bwa mbere nari nje muri Amerika, ubundi nashikiye muri state ya Oregon, ahantu bita Portland, kubera ko nuvuga ko ariho natangiriye kugira ikibazo cyo kugwara, noneho kubera uburyo nagwaye nkiri muri hotel ndi mushasha nta muntu nari nzi, biba ngombwa yuko nsabisha kwimukira hano muri Iowa. Nari nimaze ukwezi kumwe gusa kuko hari ari umuvandimwe wanjye, biba ngombwa ko musanga kubera ko nagize ibyo bibazo. Rero muri Iowa nasanze hameze neza, nsanga hari abantu benshi bitandukanye nuko nahatekereza, ndishima, numva nageze muri Amerika, mbonye inshuti n'abavandimwe, nsanga hari itorero, numva biranejeje cyane. Urakoze cyane. Ubwo rero tubwire, watangiye kurwara ryari? Ni ryari watangiye kumva ko wafashwe n'uburwayi bwa kanseri? N'ubuhamya burebure nyine, urugendo rurerure, ariko ndagerageza kuvuga iby'ingenzi. Ubundi nza kuza numva hari ukuntu bitameze neza mu mubiri, cyane numva ukuguru kumbabaza, ariko nshitse hano niho nabonye ko ari ikibazo gikomeye. Nari ngifite nk'icyumweru kimwe kuko nashikiye muri hoteli hano muri Amerika, muri Portland, hanyuma fatwa nyine n'ukuguru, uburibwe bukomeye cyane, biba ngombwa yuko bahamagara ambulance iza kuntora intwara ku bitaro, babwira ko mfite ikibazo cy'uburibwe mu kuguru, bagerageza gupima, urabizi ukuntu babikora, baracekinga kuri ziriya za scanner, bagerageza kureba muri MRI, bakoresheje iriya MRI barabura indwara, barambwira ati nta kintu turimo tubona, kandi biragaragara ko ukuguru kwawe kumeze neza kuko ntabwo kwagaragara ko kubyimbye cyangwa se ikibazo gikomeye. Nuko rero bampeza imiti yo kunorohereza nyine kugabanya uburibwe, nsubira muri hoteli aho nari ndi. Nahamaze hafi ukwezi nibwo nasabishije ko nosanga abavandimwe bari bari hano muri Iowa, nuko nahise ntangira kwinjira mu kibazo cyo kurwara. Byatwaye igihe kirekire cyane, urazi indwara bwaca nkumva merewe neza hashize nk'ibyumweru, kongera kandi nkasubira mu bibazo byo kurwara, byagumye bigenda ari ibintu bigenda bigaruka, gushikaho utekereze kuva mu 2019 mu kwezi kwa gatandatu nshika hano muri Amerika, niho natangiye kwinjira mu bitaro, gushika muri mu 2021 mu kwezi kwa cumi babona kubona indwara. Urumva muri iyo myaka yose nari mu kibazo cy'uburwayi kandi numva ndemerewe cyane, ariko ntazi icyo ngwaye n'abaganga batakizi, icyo nicyo cyari cyarambereye ikibazo kuruta ibindi. Ni ukuvuga ngo ufatwa wumvaga uribwa amaguru? Naribwa ukuguru kumwe gusa. Nko nkahagana he? Hagati mu ivi, hagati nyine mu ivi, akaba ariho ndibwa cyane cyane, mu buryo uburibwe nabwumvaga ukumva nk'aho mu mutima hari ikintu hari hasheba. Donc uburibwe bwa kanseri urumva ni uburibwe bari uburibwe bwinshi udashobora gusobanurira abantu, kandi nyine umuntu urwaye kurya ni uzowumva uburibwe uko bungana. None se icyo gihe se hari ubwo bagupima nabo ntibabonaga indwara?
ngera hano muri Iowa rero barangerageje kumpima naho ndetse bampeza transfer nja ku bitaro bikomeye kuko hano hari ibitaro biriho n'ishuri rya medicine urumva haba hariho ibintu byose bishoboka aba specialiste b'abaganga donc abari ahantu hariho ubuvuzi bukwiriye ariko bagerageje gushaka uburwayi barabubura imyaka hafi ibiri n'igice ishira mu myaka itatu nta ndwara babona umunota wa nyuma maze kuba umuntu udashobora gukora n'ikintu na kimwe nicyo gihe naje kubona ubutabazi babona indwara barambwira ngo ni kanseri yo mu bwoko bita sarcoma hanyuma bambwira ko batangiye kumvu bagomba gutangira kumvura vuba vuba cyane kuko indwara yari yaramaze kundenga burazi yaramaze gukwira tuvuge mu bihaha mu maguru yombi amaze yarafashwe ni ukuvuga ngo byagaragara kuko ari kanseri yamaze kundenga urabona kanseri ziba zifite ingero bavuga ko ari level ya kane ni ukuvuga ngo nta yindi level iri hejuru y'iyo Indwara yari yarabuze wewe yumvagamwo nk'iki ese ni uhe bwihebe wari ufite uvuga wenda ati indwara irabuze ariko nje shobora kuba nk'iki wenda ko ari ingiyi wiyumvaga gute ico gihe byari bikomeye cyane urabona iyo ugeze hano muri Amerika ahantu wari wiringiye yuko hari ibitaro byiza kandi nawe ubibona nyine ko ari ibitaro byiza bikomeye ariko ukabona bidashoboka ko babona indwara bakagerageza mu buryo bwose byatumaga ndushaho kwiheba ikintu gusa numva ntekereza nasenga mvuga ngo cyampa ngo menye icyo ndwaye hanyuma gukira ni kimwe no kudakira ni ikindi ariko numvaga ndajijwe inshinga no kumenya ikibazo mfite byari bindemereye byari nari nshanganyikiwe mu magambo make niko nshobora gusobanura Hanyuma bamaze kubona indwara bakakubwira ko ari kanseri yitwa sarcoma wewe icyo gisubizo wacakiriye gute umuryango wawe we wumvishe gute umaze kumenya icyo urwaye icyo ari cyo maze kumenya ko ndwaye kanseri bita sarcoma abaganga bamaze kubimbwira rwose ntabwo nikanze cyane ugereranyije n'uko wenda abantu bashobora kubitekereza kuko igituma ntikanze nash nuko ari byo nifuza kumenya icyo ndwaye rero bamaze kukimbwira narabyakiriye nuko rero bifata nyine ko ngomba kwakira kuko nta kindi kintu nari gukora ariko famiye yanje yari ikanze cyane bariheba kandi n'abaganga bonyine bavugaga ko ari kanseri mbi iri ku rwego rwo hejuru kandi hari hatarimo amahirwe yo gukira ahubwo amahirwe menshi ari ayo kuba nogira igihe gitoya ariko njyewe ntabwo byantunguye kuko nari icyatumye nkomera kwari ukumenya uburwayi hanyuma rero nkumva mfite ibyiringiro no kwizera yuko nimenya niwe uburwayi bubonetse bari bamaze hafi imyaka itatu batabona ni ukuvuga ngo no kuvurwa ndashobora kuvurwa Ni ibintu bisa ni bakubwiye iryo jambo bakakubwira ngo urwaye kanseri ni ikintu gisa nticokanga umuntu agasa n'uwikanze ariko se bamaze kuvumbura iyo ndwara umaze kwakira indwara urwaye ariyo icakurikiyeho ni iki bakoze iki abaganga Abaganga bakibona indwara ndibuka barambwiye barangije kumbwira barambwira ati rero
kubera ko ari kanseri mbi kandi yamaze kukurenga ahantu hose, tugomba gukora ibishoboka byose tukatangira kugerageza kuvura. Bahise bampeza iminsi 3, barambwira ati genda usubire mu rugo uganire na famiye, hanyuma umunsi wa gatatu uzagaruke duhite dutangira kukuvura no kumenya uburyo utangire. Hari impapuro bambwiye nyine ngomba gusinya kubera umutekano wawe n'umutekano wabo, amategeko uko abibasaba. Nuko niko byagenze, nahise nza uwo munsi, bahita batangira kunkonsita nyine, urumva batangira kera bari bamaze nabo kubyitegurira, baransinyisha barambwira ati tugiye kukuvura, ariko kubera kanseri urwaye ugomba gusinyira ko mu gihe biramutse ukagira ikibazo ukitaba Imana nta kibazo. Uko niko bizaba byagenze, kandi turaguheza igihe twebwe dushobora kugerageza kukuvura tubonye bishoboka. Bari bampaye imyaka 2, azaba ari byiza, kandi bidashobotse nabwo ubwo ugomba kubyakira. Ndibuka ko bambwiraga ko ngomba kuzana umuloya, hanyuma akaba ari we wumva ubisinya kandi akabihagararira. Ariko ntabwo nabibemereye, narababwiye nti nta kibazo, njenyine ndabikora. Kandi icyo nabwiye dokiteri ko nizeye ko ikizaba cyose nta kibazo kizateza, kandi nemera yuko ngomba kuvurwa uko abaganga babitegetse, ari mbyemeye kandi ariko bigomba kugenda. Ukuvuga ngo baguheze bakubwira imyaka 2, imyaka 3. Ya bambwiye ko ari imyaka 2. Imyaka 2 yose uryamye ku gitanda kwa muganga. Ya niko bambwiraga, ariko iyo bazaba babikubwira, ariko bakareba uko baguma bakuvura, uko reaction iza kugaragara, uko uzaba umerewe, nibyo bibaheza ku kuguma ku bitaro cyangwa kuba wasubira mu rugo ukongera ukagaruka ku bitaro. Ariko bakibitangira bahise bafata gahunda y'uko noza nsubira mu rugo. Urumva, ubundi gahunda nagiraga ni iyo kuba mu bitaro ibyumweru 2, mu rugo nkabayo ikindi cyumweru kimwe, cyangwa nkaba ibyumweru 2 mu rugo hanyuma ngasubira nkamara nk'ibyumweru 3. Nuko niko byaguma bigenda kugeza umwaka hafi n'igice urangiye. Heros, iyi ndwara wayumvishije ugishika hano muri Amerika cyangwa wayikuye muri Afurika? Muri Afrika nigeze kumva, ubundi hari igihe wenda duhuza ibintu abantu ntibabyumve, ariko natekereza ko njewe nigeze kugira accident ndi muri Tanzania muri uwo mwaka nyine wa 2019, ariko ntabwo nabihaye agaciro kuko yari accident isanzwe. Natwaraga abantu ngira ngo barabyumva imoto cyangwa se ipikipiki, yayo naja nko mu kazi naja ahantu, hanyuma nza kugira impanuka. Uwo munsi yari aguye imvura ndagwa hasi bisanzwe, ariko ndabyuka ndongera ndakomeza. Shitse mu rugo numvishije nta kibazo gikomeye kibirimo, ndakomeza n'ubuzima, nta nubwo nagiye kwa muganga kubera kuko numvaga nta kibazo mfite. Ariko hahandi nakoreye aksida, n'ubundi kwa kuguru niho kwaje kugaragara ko ariko kwagwaye. Ubwo ngatekereza ko wenda hari igihe bishobora kuba byarahereye icyo gihe, ariko ndi muri Afrika ntabwo naribwaga, numvaga nkomeye nta kibazo kibirimo. Ariko aho nashikiye maze gukandagira muri Amerika nkiri muri hoteli, niho ibibazo byatangiriye. Noneho kumva ko ndiwe ndi kuribwa cyane, kandi menya yuko mfite ikibazo. Uburibwe buzamuka n'ubundi kwa kuguru wakubise hasi uri kuri moto.
Ya niho nubundi uburibwe bwaje gufata. None se bakimara kukwandikira abo baganga, tugaruke aho twari tugeze, bakwandikira cyangwa se bakubwira iyo myaka ibiri yo kukuvura, uwo muntu wese waje kumubona, uwo muntu wese byaje kugenda gute kugira ngo wenda bize gukomeza kugira ngo uvurwe? Bansabye umuloya ariko ntabwo namuzanye kuko ntawe nari mfite. Urabona nibwo nari ngishika muri Amerika kandi nta n'ubushobozi nari mfite bwo kuba mfite umuloya. Gusa narabibemereye ndababwira ngo njewe nta kibazo, ingaruka zose zishobora kuba njewe ntawe nzoteza ibibazo, nta mpamvu yo gushakisha umuloya ahantu Noneho hose. telefone yabuze kwifata mu ntoki kugira ngo ireke kuguma kugutenguha, byatubera byiza kugira ngo ireke kuguma kwishaganya. Reka Bifate mufate. mu ntoki kugira ngo ntikugore, birakubera byiza. Niyo mpamvu nari navuze ngo sawa. Twa ego Ya warumbajije. nari nkubaje ite se uwo muloya waje kumubona kugira ngo ukomeze uvurwe? Ya umuloya ntabwo namuzanye maze kubibemerera mbabwira ko nta kibazo na kimwe kandi ko nta muloya mfite, kubera nawe ibibazo babona mfite bahise babyemera ntabwo bigeze bangora, twahise dutangira kuvurwa nk'ibisanzwe. Nta kibazo cy'umuloya bahise babyumva, Bahise batangira kukuvura nk'ibisanzwe. ya bahise batangira kumvura. Hanyuma uko kukuvura byatwegeye kingana gute kugira ngo uze gukira? Ese byaje kugenda gute kugira ngo nimba warabazwe cyangwa se uko bagukore kose kugira ngo bagere kuri ya kanseri byagenze gute? Tubwire mpuru ya Ubwo bamaze kubona indwara kuko bayibonye bambaze gato, ya novuga ngo ni surgery bakora ntoya, siyo kubaga ngo nyine kurya bagenda bakwinjiza muri sale ahantu nyine babagira abantu. Ni barantwaye gusa bantera ikinya mu maguru, hanyuma bahita hari ukuntu bavuga ngo barafata sample, ni n'akantu kameze nk'urushinge binjiza mu muntu mu ivi mu kuguru, bagahita bazana bagakuramo sample z'inyama donc indani, hanyuma no mu bipimo nari naciyemwo. Bagiye kubipima rero bahita bavuga ngo basanze mfite kanseri, kandi kanseri iri ku rwego wo hejuru, kandi bongeye no kunkorera indi operasiyo mu mugongo kuko bakeneye kumenya yuko ishobora kuba yarageze no mu mugongo. Sinzi niba ari mu rurimi rwacu bavuga ngo mu ruti rugongo, sinzi ukuntu babivuga. Mu ruti rugongo. Yes, naho bahareba kuko batinyaga yuko wenda ishobora kuba yaramaze kuhagera kubera ko yari iri mu bihaha hose no mu maguru, ariko basanze ntayirahaba. Nuko bahita bavuga ngo reka batangire bamvure vuba vuba, barebe ko hari ikintu bashobora nyine bashobora kundamira, kuko byagaragara yuko kanseri mfite ari kanseri ikomeye kandi igeze ku rwego rwo hejuru. Bahise batangira kumvura vuba vuba cyane, nta bintu byinshi bansabye, gusa maze kwemera yuko bashobora kumvura kandi ingaruka zose zishobora kuza nta kibazo mbyemera. Bahise batangira kumvura, hariho imiti bagutera cyangwa se batanga yo kunywa, ariko njewe bayimpaye mu buryo bwo kuntera muri iriya serumu, hanyuma yitwa kimoterapi bakoresha hano muri Amerika, ngira ngo n'ahandi niyo bavuza. Hanyuma ariko naho barambaze kugira ngo babashe gucisha uwo muti, ntago ari umuti nywa cyangwa se ni umuti bantera nyine muri serumu. Hari ahantu bakubaga mu gatuza bagashyiramo akantu bakita ngo ni pote, rero niko gatuma iyo serumu kakaguheza uwo muti wo kuvura kanseri wa kimoterapi.
Yego. Ubwo bamaze kugutera kugushakishamo ibyo bisubizo baciye mu mavi cyangwa se mu mugongo hakurikiye kuguhereza imiti. Bahise batangira kumvura, barangije gupima babonye yuko nyine mu mugongo nta yari yahagera, ariko ahandi hose yari iriho, mu bihaha, mu maguru. Bahise batangira kumuvura, barambwira ati turaguheza hafi imyaka ibiri yo kuvura turebe ko kanseri ishobora kugabanuka. Nitagabanuka ubwo ni ukuvuga ngo nta gukira guhari, ushobora kumara imyaka itanu hanyuma ubuzima bwawe bukaba burarangiye. Canke nugira amahirwe mu myaka ibiri tukabona yuko yagabanutse ku rugero rushimishije, tuzokomeza gahunda yo kuvura uba ufite gukira. Bagenda batanga imyaka canke ngo nyuma y'imyaka 10 hari igaruka, kandi ngo igarutse ngo ntiba mbi cane. Abaganga urumva bakubwira ibintu bagutera ubwoba, ariko jewe nahise ngira kwizera nyine, ndavuga nti ubwo indwara yari ziboneka kandi bavuga ko bashobora gutangira kumvura nzakira. Yego. Ya, urakoze cyane. Reka tube gatoya tumire amacandwe. Tunibutsa abakunzi bacu ko iyi ngiyi ari Gitavi TV kuko bisanzwe mwese kandi mubimenyereye. Dukomeje kubahiriza ikaze kandi dukomeje gutegera mwene data aho atubwira uburyo yakize kanseri. Ni benshi twumva bakira kanseri, ni benshi twumva bazikize. Nawe ari muri abo bantu bakize kanseri. Rero birashoboka, ntacyo Imana itoshobora, habe nubwo bizoba ari bimeze bite, ntacyo na kimwe Imana itashobora. Nawe rero uyirwaye, uko twokubwira cyangwa se kugukomeza twakubwira tugukomeza, menya yuko Imana ikiza kanseri kandi ikiza indwara yaneye abantu. Urakoze cyane Bwana Herosi. Icyo gihe nanone baguhaye imiti abaganga batanga kera kukuvura, kera uratangiye utangiye kuvurwa. Ni ukuvuga ngo inyuma y'icyumweru kimwe wari wumvaga umeze gute, cyangwa se nyuma y'ibyumweru nka bibiri? Nyuma y'icyumweru kimwe cyangwa se ibyumweru bibiri uba wumva iriya miti bagutangira gutera, uba wumva itangira gushika mu mubiri. Ni imiti ifite imbaraga nyinshi cyane. Icyo gihe utangira kubura apeti, ukumva nta kintu na kimwe wifuza bitewe n'umubiri ukuntu urimo wakira ijya miti kimo. Ariko nyine nta kundi ufite, nta yindi nzira ufite wakora. Uba ku gitanda nyine ukabyemera, ariko abanesi baragufasha bakagerageza kuguheza imiti ya vitamine, imiti ishobora kugarura imbaraga, kugarura apeti. Ntabwo wumva nyine umerewe nabi cyane. Ni ukuvuga ngo uburyamye n'ubundi nta buryo nta mbaraga zo guhaguruka ushobora kugira, wumva nyine usa n'uwacitse intege. Icyo gihe uba ugifite nk'agatege, ufite agatege, ubundi kimo iba itarinjira neza muri wowe, ubundi kimo itangira kwinjira mu muntu neza amaze nk'amezi atatu. Icyo gihe umusatsi, ahantu hose hari umusatsi, ahantu hose hari inzara ziba zamaze guhindura ibara, zirabura igikara nk'iryo koti wambaye, ziba zitangiye gushogoka. Umusatsi wonyine urivanaho ku gitanda iyo uryamye, ntiwirirwa, ntabwo wakogosha, usanga gusa wabaye uruhara kabisa. Kubera kuryama kurekure cyangwa se kubera nyine urwaye iyo ndwara. Kubera imiti ntabwo ari indwara, ahubwo ni imiti. Kubera ijya miti ibirimo ubundi ni umuriro utwika, yani nka acide, ariko baba iri mu yinjira mu mubiri wawe
ariko nyina abazungu ni acide ibiri ku rugero idashobora kugutwika ngo upfe ariko ibihayi gutwika rero ikintu ca mbere itwika ni nabasirikare b'umubiri aba amantikoro rero urabizi amantikoro ni yaheza umuntu imbaraga ni yatuma umuntu ashobora kuba nyine afite ubuzima bwiza rero urya iriya kimo iyo yamaze kugera mu muntu itwika ibintu byose rero umusatsi urumva umerera ahantu hadahiye ariko iyo amaze gusha mu mubiri umusatsi wonyine urahava nukuvuga ngo uko tubona umutwe wawe umusatsi wari warashize ku mutwe umusatsi wari warashize ikintu cyose n'inzara icyo gihe habe no mu kanwa ntabwo bakwemerera kwiborosa bisanzwe kuko bavuga ngo urashobora kwiborosa ukikomeretsa wenda ugasanga kubera ko nta ntungamubiri ufite zikomeye abasirikari ugasanga urwaye urashobora kurwara nk'ibikomere hanyuma ntibikire bagatangira kurwana nabyo na bya bikomere yego ko numva waravuye ahantu hakomeye kabisa umuntu wese urwaye kanseri yiringire ko ashobora gukira ntabwo kanseri yakwica umuntu ahubwo haba hariho ibyiringiro byo gukira muri iyo minsi nanone bwana Herosi umaze kunywa iyo miti cyangwa se umaze nyuma y'amezi nk'abiri niki cyahindutse muri wowe ubundi ntabwo umuntu muri ako kanya uhita ubona ko hari icyahindutse ahubwo ubona nk'aho ari wongeye kurwara gusumba uko wari umeze kubera ya miti iyo yinjiye mu mubiri imara imbaraga ikica apeti ukumva nta n'ikintu na kimwe ushaka kandi hari n'igihe cya korona nta bantu bashobora kuza kugusura nyine ngo baze muganire bakuganirize urumva icyo gihe baharemerewe umuntu umwe gusa ushobora kugusura ariko rero nyine urabyakira ikintu cyamfashije muri uwo mwanya ubwo ni umwanya nabonye ntuvuga ngo gusenga wo gusoma bibiliya wo kumva indirimbo nagerageje kwishakamo igisubizo njenyine kandi nganira n'Imana mu gusenga numva ndahumuritse ahubwo mpagirira ishurirwa ryinshi cyane mu buryo iryo ishurwa nari ntarigera ndibona wumvaga wabonaga uko washurirwa ibiki bwana Herosi nimba atari ibanga numvaga icyo gihe nkunze ijambo ry'Imana nkumva muri njyewe harimo umwuka wuzuyemo kabisa nkumva ndifite umunezero n'ibyishimo bitandukanye n'uko abandi babitekereza icyo gihe ntabwo natekereza ngo se umuryango wanjye ubayeho gute numvaga ko bagomba kubaho neza nanje nkumva eta ndimwo nubwo abantu babibona ko ikomeye ariko nje numvaga nimereye neza rwose nje nari mfite umunezero kubera kuko sinanje sinamenya aho ihumure ryavuye kandi nahise ngira ishurirwa ryo gukira ngira kwizera kandi ahubwo ntangira kubwira Imana ibintu ntekereza nifuza mu buzima kugeraho kandi aho ngaho hari ibyo nabonye ibisubizo by'ibyo nasengeraga muri icyo gihe urakoze cyane bwana Herosi umuryango wawe se icyo gihe bakugeragaho kukureba uko umerewe cyangwa se kureba babonaga uburenganzira bwo kugeraho icyo gihe byari bigoye mvuge umuryango nari mfite cyane
wa bugufi ni umudamu wanje n'abana. Icyo gihe madame byari bigoye cyane kuko natangiye kurwara atwite, aza kubyara ngwaye, kandi yari afite undi mwana mutoya. Nuko byari bigoye kugira ngo ageza kunsura, kandi n'ahantu bamvuriraga ntabwo ari muri siri sidrapide ahangaha dutuye. Byaba ngombwa yuko ngenda ahantu nk'iminota 30 kugira ngo ariho nja kuvurirwa, kuko nagerageje kubibasaba ngo bamvurire hafi n'umuryango, bambwira yuko bidashoboka kubera yuko kanseri nari ngwaye, ni ubwoko nari ngwaye bwa kanseri, ntabwo buvurirwa aho ngaho muri iyo siri nari ndimo. Byasaba yuko nja hariya ku bitaro bikuru iriya kuri Université nyine ya Medicine, ariho hari abaganga bashobora kunkurikirana. Ariko ahantu dutuye abadokteri barambwiye ngo ntibashobora kuba, nta bushobozi bafite bwo kumvurira aho twari dutuye. Urumva byari bigoye, inshuti n'abavandimwe twabanye nibo bazaga bakaza kunsura, ariko hari hemerewe kugera umuntu umwe gusa. Umuntu umwe wenda nk'umudamu cyangwa se umuntu muri famiye? Ya ni umuntu bagusaba ukamuvuga, kubera ko madame nari nzi yuko afite abana batoya b'impinja, byari bigoye kugira ngo mvuge madame. Ubwo nahita mvuga, navuze umuhungu witwa Diedone, ni umuntu twasenganaga w'inshuti yanjye, ubwo niwe wazaga kundeba. Akakuranwa abari nk'abasore batatu, niko navuga, we niwe wabaye permanent, ariko n'abandi barazaga mu gihe adahari. Hari n'undi witwa Egide, hakaba n'undi muhungu bita ngo ni Runezerwa. Abo bantu nibo babasha kungeraho, ariko ntibangeraho bose igihe kimwe. Yazaga ari umwe ko mu izina ry'urya uwo nandikishije. Yego, urakoze cyane, kandi nabo tubasabiye imigisha ku Mana. Imana izabaheza umugisha kuko bakomeje kukwitaho nk'inshuti kandi nk'umuvandimwe. Bwana Heros, ndagira ngo tumire amacandwe mu masegonda makeya, tuze kugaruka tunarangiza ikiganiro cyacu. Ntaho Imana itokura umuntu, kabone n'uko urwaye igihe kirekire cyangwa warihebye. Ntaho Imana itokura umuntu, waba wararwaye indwara z'amayobera ukaba ubigizemo igihe kirekire, menya ko ntaho Imana itogukura. Bwana Heros, turasoza ikiganiro cyacu, tubwire umunsi ukurikira uwa nyuma bagusezerera byari bimeze gute? Ese wumvaga hari impinduka yabaye? Ese wumvaga umeze gute? Ese abavandimwe babyakiriye gute kuba ugeze ico gihe bakikubona babona ko usa n'uwarambye? Muri urwo rugendo hafi rw'umwaka n'igice mvurwa, ariko mu mezi ya nyuma, nuvuga ngo ukwezi kwa nyuma, abadokteri ariko buri gihe baguma bambwira yuko kwanza ndangije nsubiye inyuma gatoya, ndangije amezi 6 bamvura. Kanseri yari yatangiye kugaragara yuko hano mu bihaha n'ahandi mu kuguru kumwe nta yari ikihari.
ariko ahandi tuvuga yinjiriye nyine ahantu naribwaga cyane. Bageze aho bambwira rero barambwira ati aha ngaha kanseri yinjiriye tugomba kuhabaga tugakuramo aya magufwa kuko yamaze kuba attacked na kansa. Ati rero tutayakuyemo kanseri yoza kongera kandi kugaruka, kandi wibuke ko hari ahantu hari mu ivi hagati n'ahantu harwaye ni hari hagati aho ivi hariya nyine mu bavuga ngo ni mu hagati nyine Mu ngano mu ngerekero y'ivi. mu ngerekero. Baravuga ngo biragoye gukora operation ngo ahubwo nimba nshaka gukira neza ngo bagomba guca mu kuguru bakaguciramo hagati haruguru y'ivi. Icyo gihe ndanga barambwira ngo nibabikora ngo nzaba nkize ngo kuko ahandi kanseri yamaze kubakira. Ubwo barambwira ati ugende rero ubitekereze nabyo uganirize umuryango nawe ubwawe utubwire icyo tugomba gukora. Icyo gihe igisubizo nabahaye cyihuta naranze ndababwira ngo ntibishoboka, kuko iyo narebaga ukuguru kwanje numvaga nabonaga ari kuzima. Nubwo ibonye byagaragaza kuri ekara iyo barebaga bakanyereka uburyo bimeze nkabona nyine kuko hari ikibazo, ariko nkabona njewe muri njewe ukuguru kuracakomeye. Narabyanze bampeza nk'amezi yo kubitekerezaho. Icyo gihe bakomeza bamvura bakanyereka ibipimo aho bigeze ariko ndanga. Ikindi kintu novuga, ikintu cyamfashije cyo kugira ngo mbashe kwanga no kwizera ko nshobora gukira gukurikirana n'abaganga bavuga ko kanseri yamaze kundenga, nari mfite isezerano ko nzakira. Imana yarambwiye ko nzakira, ubundi kandi nari nzi ko bashobora kumbwira ko bacamo ukuguru kubera ko niko bakora kandi nyine niko byagaragaraga. Ariko Imana icyo gihe irampumuriza irambwira ngo ntikemere yuko ukuguru baguca, ati ntibazaguca. Hanyuma nibyo byanteye intege zo kwanga yuko baca mu kuguru. Ariko barambwira ngo nitutagukuramo ukuguru cyangwa ngo tubage, ati ntabwo uzakira, kanseri izongera kandi igaruke, bizogaragara ko ibyo twakoze bidafite ishingiro cyangwa gukiza. Ndanga ndakomeza ndanga. Ubwo barambwira ngo bampaye amahirwe ya nyuma ko ngomba kurindira kugeza babonye umudokteri ushobora kwemera ko yambaga adaciye mu kuguru. Ndabyemera, maze kubyemera baramushaka, ngize amahirwe araboneka. Aravuga ngo we ngo arashobora kumbaga adaciye mu kuguru ngo kandi azakora ibyo we atekereza, kuko bavugaga ko mu buvuzi busanzwe bagomba gucamo ukuguru. Rero dokiteri araza arambwira ngo hari umuntu wemeye ko ashobora kukuvura donke kukubaga adakoresheje gucamo ukuguru. Ndamubwira ati ndi tayari n'ubu nyine nimumuhamagara aze abikore. Yaraje bampaye gahunda hafi nk'ukwezi nk'amezi nk'abiri, arongera araza banjana muri salle d'op barambaga. Ariko nyine yari operasiyo ikomeye mu buryo namaze nk'iminsi itatu kubera ikinyabanteye cyinshi, nta nubwo nari namenya n'icyo ko bambaze cyangwa batambaze. Nanje donke ni ubusa nk'aho wataye donko ntuba uhawe umenya cyane ibintu bihaye biba. Ya nk'iminsi nk'itatu nibwo natangiye kumva ko ukuguru kuremereye, ntangira kureba neza icyabaye. Nuko ngatekereza wenda kubera ukuguru kwari kuremereye natekereje none baguciye banshizemo wenda nk'icyuma, ariko naje gusanga ari kwa kuguru. Ariko nkweretse n'ifoto, ifoto ndazifite ariko zo biba bigoye kugira ngo umuntu azerekane.
nuko bambaze nyine nkakwa basatuye kuva ku Murundi kuzamuka mu kibero barafunguye nyine kuko ushobora gufungura hanyuma bakuramo ayo magufwa yari afite kanseri bashiramo ayandi donc ni metale ni ibintu nk'ibyuma ariko kandi atari ibyuma basubiza harya barongera kandi barahadoda nuko barahamfunga namaze igihe kirekire hafi amezi atandatu ukuguru gufunze Ni ukuvuga ngo bagushizemo ibyo bindi bisimbura aho ngaho nyine amagufwa yari yanduye. yego babishizemo Yego. None se bakimara kubishyiramo hari ikintu wenda ubwo se ugenda neza kubera barashizemo ibyo bintu bimeze gutyo? Ya ndagenda neza kandi nta nubwo mbabara na gato. Ndagenda neza ariko ntabwo ngenda kuko nagendaga uko navutse donc reka mbivuge ngenda cumbagiraho ariko ngenda n'amaguru yanje kandi ndakora ukuguru nkumva nyine nicyo kimwe n'ukundi kuguru kwanje. Yego. Eros, akabazo k'amatsiko nshaka kukubaza. Yego. Utaribwiriza kuja kwa muganga cangwa se igihe wagiye kwa muganga bakabura indwara, ntiwigeze utekereza ngo basi nje mu bantu basenga ndebe ko bonsengera? Ya umaje ikibazo cyiza cyane. Ubundi maze kubona ko nagwaye barabuze indwara hamwe n'umudamu n'abandi urazi abantu baza baganira. Ya natekereje icya mbere natekereje gushakisha ukuntu nasubira muri Afurika. Icyo gihe umaze iminsi ingana gute muri Amerika? Nari maze nk'imyaka nk'umwaka wenda n'igice cyangwa hafi ibiri. Natekereje gusubira muri Afurika ndaplika biriya bya travel document ntiyaza. Wibuke ko hari cyari igihe cya corona kigoye. Hanyuma numvaga ko naja muri Afurika hazakurikirana gahunda y'amasengesho ndetse nkumva ko n'abaganga bo muri Afurika aribo bamvura. Nkavuga ati buriya Abanyamerika iyo batabonye indwara nta kintu bampa ariko muri Afurika hari ukuntu bavura batitaye ngo ni indwara bagapfa ku nyine Agapfa kubaga gusa. bakamenya ukuntu babigenza. Hanyuma kuko ga nari maze guheka hano imyaka hafi ibiri nta ndwara babona kandi merewe nabi ndembye ndi umuntu uri aho ngaho udashobora kugira icyo nakora. Ikindi natekereza kuja mu buga mu muri nuza muri India mu Buhindi. Numvaga ko wenda mu Buhindi ariho hari abantu wenda babona kanseri kandi niko abantu bambwiraga. Ibyo nabyo byantwaye umwanya muremure ariko kubera ko ntari mfite visa cyangwa se travel document inyemerera dokima zinyemerera kugenda ntabwo byakunze. Nagumye nibwiriye inama rero yo gusenga njenyine rwose. Hari ukuntu abantu bashobora kuvuga ngo hano muri Amerika nti yaba ubutayu ariko ubutayu burahaba ni wowe ushobora Ubishakira. kubwishakira. Ya icyo gihe rwose amasengesho ni meza gusenga ni byiza cyane. Nagiye gusenga mfata umwanya wo gusenga njenyine ntashakisha abantu bansengera. Urabona hano no muri Amerika biragoye kugira ngo ubone abantu. Donc uvuge ngo sinkiri iwacu ngo hari icyumba cy'amasengesho ngo iki urumva njenyine natangiye kwishakamo imbaraga zo gusenga. Ndibuka hari ahantu nza ngenda n'uyu munsi nari nagiyeyo sinzoreka kujayo. Ni ahantu ni nko muri parike ariko itari parike ya yindi y'abana bakiniramo. Parike y'abantu bagenda nk'aba ngaba bakeneye gukora siporo yo kwirukanka. Ni ahantu harehare bahakereye nyine hariho inzuzi zibiri hagati hariho bahasize hagati ni ahantu ushobora kugenda nyine nka hariho inzira hagati y'ayo mazi yombi. Rero hariho n'inzu bubatse abantu bashobora kuruhukiramo bicaye. Aho hantu rero niho najaga kuko nta bantu benshi bahaba nkagira ibihe byo gusenga nkabwira Imana hejuru y'ibibazo mfite.
nabikoze nk'amezi agera nko kurane. Ni ukuri aho hantu mpa kubera ayo masengesho naje kubona umuntu umwe adusura arambwira ati namenye yuko warwaye none tugiye gusenga hanyuma Imana hari icyo yabivuzeho Imana yavuze kuzakira abo bantu dutangira gusenga nabo Imana iratubwira ko nzavurwa ngakira biciye mu nzira y'ibitaro ariko ati ambwira ko Imana yumvise gusenga kwanje kandi Imana nkiriho ntazapfa atari ko bazakubwira ko urwaye kanseri kandi bazaguca intege ariko uzakira kandi uzakirira ku bitaro abaganga bakuvura ariko Imana yemeye ko uzakira nubwo babuze indwara ariko mu gihe gitoya bazayibona hanyuma bakuvure uko nyine niko byagenze rero amasengesho nakoze nayishatsemo njenyine abandi igihe nabonye uwo muntu ni nko kuvuga kwari nko kurasaho gusa Imana yahise impeza ibisubizo byose imbwira urugendo rwose y'ukuntu nzavurwa kugeza nkize ni nabyo byamfashije no kudacika intege n'iyo abaganga bambwiraga ko kanseri yarenze bampeza iminsi yo kubaho ariko nje nari namaze kwizera Rero urakoze tuba tugarukije hano kuko dufashe hafi isaha yose wenda tuzasubira igice cya kabiri wenda ubutaha Murakoze cyane Imana ibaheze umugisha nkaba ndangije nkomeza abantu bose bashobora kuba bafite ibibazo badukurikirana kurwara ntibisobanura ko ari ugupfa ahubwo ni ukugira ngo Imana ikwereke yuko ishoboye kandi Imana igaragare mu gitangaza ishobora kugukorera kandi nta ndwara ikomeye ahubwo Imana ni ikomeye rero abantu bose bafite ibibazo by'uburwayi bwa kanseri nabiciyemo narabibonye ni ukuri n'ibibazo bikomeye ariko bahumure gukira kuva ku Mana no kudakira ni ubushake bw'Imana gusa icyo nosaba abantu ni ukujya musenga mukiringira Imana mukayizera Imana ikorera mu baganga Imana ntaho idakorera kugira ngo ikize umuntu Imana yankijije namwe izabakiza mwizere Imana muzakira namwe Urakoze cyane Bwana Herosi kandi Imana yakurinze yarakoze n'ubu ngubu ikomeje no gukora kubera ko n'ubushake bwayo kandi icyo ikeneye niyo igikora ku buzima bw'umwana w'umuntu atubwira n'abadukurikiye kuri Gitavi TV nk'uko mugenzi wanje amaze kubivuga ntaho na hamwe wagera Imana itakura umuntu rero turangije ikiganiro cyacu bakunzi ba Gitavi TV umugire umunsi mwiza ariko reka mbasigire kano gasirimba cyangwa se kino gisirimba iminota itarenze ibiri hanyuma dutandukane Bwana Herose. Thank you.
murakoze bantu bakurikiye Gitavi TV cyangwa se bakurikiye Gitavi TV muri uyu mugoroba, mugire ijoro ryiza, murare aharyana.